Reka mbasuhuze aho muri hose. Uyu ni umwanya w'amakuru. Ahangaha twebwe turi Umuvuduko TV. Turagaruka by'umwihariko hariya mu karere ka Nyanza, aho abagabo babiri bavuga ko baguye mu musarani ndetse bikekwa ko bahise bitaba Imana. Nk'uko amakuru dukesha Umuseke abitangaza, abagabo babiri baguye mu cyobo cy'umusarani ahagana saa 3, n'ubu ntibaravamo. Abaturage, inzego z'umutekano n'iz'ibanze ahazwi nko muri 40 mu karere ka Nyanza barashakisha abantu babiri baguye mu mwobo w'umusarani bagaheramo kuva bagwamo saa 3 za mu gitondo. N'ubu ikinyamakuru Umuseke cyandikaga iyi nkuru ngo abagabo bari bataravamo. Twe turacyari Umuvuduko TV, tugenda tubabwira iyi nkuru yo y'i Nyanza nyine. Ibi rero ngo byabereye mu mudugudu wa Kigarama, mu kagari ka Nyanza, mu murenge wa Busasamana, ni mu karere ka Nyanza, ubwo aba bagabo babiri baguye mu cyobo cy'umusarani barimo gukuramo umwanda, ibyo bita kuvidura. Abatabazi baracyashakisha uko bakuramo bariya bantu bifashishije ibikoresho byabugenewe birimo na moteri. Abatabaye babwiye Umuseke dukesha iyi nkuru ko ahagana saa 3:30 za mu gitondo uwitwa Tuyizere Xavier w'imyaka 37 na mugenzi we Mayira Thierry w'imyaka 26 y'amavuko barimo bakura umwanda muri uwo musarani, umwe ajyamo abona umwuka aratabaza, mugenzi we nawe agenda agiye kumutabara, bose baheramo. Twe turacyari Umuvuduko TV, turimo turabagezaho inkuru yo mu karere ka Nyanza. Uwitwa Ndikumana Wilson yagize ati: "Twari mu kazi, abapatanye na ba bosi bacu, umwe yapfunduye fosse yegura beto, agiye kuvidura umusarani ahuriramo na gazi iramwica, mugenzi we agiye kumuzana nawe aheramo." Nawe witwa Nsabimana Eric nawe yagize ati: "Umwe yatabaje avuga ko yaheze umwuka, mugenzi we amutabaye nawe ahita apfa." Umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busasamana, Bizimana Egide, yibutsa ko abaturage ko bakwiye kwirinda gukora ibikorwa nk'ibi, cyane ko akarere gafite imodoka yabugenewe, aho kugira ngo bikorwe n'abaturage bibe byanabaviramo urupfu. Aho yagize ati: "Abaturage bakenge, aho kugira ngo bajye aho batazi hari ibikoresho byabugenewe n'akarere gafite imodoka, bareka ibyo bifite ubushobozi rero bikabikora." Mayira Thierry ni ingaragu, naho mugenzi we Tuyizere Xavier afite abana batatu. Ntiharamenyekana amafaranga bakoreraga kuko uwari wabahaye akazi ntiyigeze agaragara, ngo banamushatse kuri telefone basanga itariho. Twe turacyari Umuvuduko TV, twabagezagaho inkuru yo mu karere ka Nyanza, aho abagabo babiri baguye mu cyobo cy'umusarani ahagana mu ma saa 3, na n'ubu bataravamo ubwo bageragezaga kuvidura uyu musarani. Reka dukomeze kubasezera, murabeho.